Ubuhinzi bw'imboga ku buryo bugezweho bifashishije ikoranabuhanga kandi kinyamwuga, ariko ntibabona isoko ryiza ry'izo mboga n'imbuto kandi baturanye n'abakiriya bita banini, nibyo byibazwa n'aba bagore. Uyu ni mukandida Clementine ukorera muri koperative Kanguka Witeze Imbere ihinga imboga n'imbuto muri uyu murenge. Se hari igihe duhinga imboga zikaba nyinshi isoko rikagwa. Noneho rero ni ukuvuga ngo icyo nasaba nk'abantu b'abahinzi b'imboga, icyo nasaba ubuyobozi ni ukuba bagira baduvukorera ubuvugizi. Izi mbogamizi mukandida avuga azihuriraho na Nyirahirwa Winifrida ukora ibikorwa by'ubukorikori. Uyu we ngo afite ikibazo cy'ibyo akoramo ubu bukorikori, ngo na n'ubu agikura hanze kandi bimuhenze. Ibyo dukoresha biracyakomeye kuko nk'aya masaro mureba ntabwo turagira uruganda rubikora muri iki gihugu cy'u Rwanda, ariko twibwira ko tuzabigeraho nabyo, ko tuzabigeraho tugakora uruganda rw'amasaro kuko twasanze ari ibintu bishoboka. Nubwo abagore bombi bagaragaza izi mbogamizi bavuga ko biteje imbere ndetse bagafashwa n'ubuyobozi mu rwego rwo kugera aho bageze ubu. Abagore ni bamwe mu bari mu rugaga rw'abagore mu muryango wa FPR Inkotanyi muri uyu murenge wa Kimihurura, wageze ku byo wari wiyemeje kugeraho ku kigero cya 47% nk'uko babyivugira. Gusa umuyobozi w'uru rugaga muri uyu murenge Nkundi Mfura Rosette avuga ko iki kibazo cy'amasoko bagiye kugihagurukira. Igikurikiyeho no kubashakira no kubafasha kubona amasoko. Wabonye ibintu byiza, bafite imboga n'imbuto nziza bikeneye, kandi amahirwe dufite hano muri Kimihurura hari abantu benshi babakire babakeneye imbuto, babakeneye imboga. Banatangije koperative yo kugira ngo bajye bagemurira abantu mu miryango yabo. Mu rwego rwo kwiteza imbere mu bukungu kandi abagore bo mu murenge wa Kimihurura batangije igiseke cy'umugore, aho buri mugore azajya atanga amafaranga 500 buri kwezi. Ibi ngo bigamije kuzamurana mu bukungu, ibi kandi bikazagendana no gukebura abagore ngo bazi kwigumira mu rugo, ingo zabo zigatungwa n'abagabo gusa.